Asubiza ati yemwe bantu biki giye batizera nzageza yo kubana namwe nzabihanganira kugeza ryari mumunzanire baramuzanira Daimon abonye Yesu atigise uwo mwana cyane aragwa arigaragura abirifuro Yesu abaza se ati yafashwe ryari amusubiza ati yafashwe cyo umwana kenshi cyane amuta mu muriro cyangwa se mu mazi ngo amwice ariko niba ubishobora tugirira imbabazi udutabare Yesu aramubwira atuvuze ngo niba mbishobora byose bishobokera uwizeye nongeye gushimira cyane uwiteka guha umugisha kandi abane nawe ni wa mwanya mwiza tugiye kongera kureba incamake yaranze ikigisho cyacu muri kino cyumweru igisho kwari dufite cyaravuga ngo kwigisha abigishwa umugabane wa mbere bivuze ko tuzakomeza cyumweru gitaha n'umugabane wa kabiri n'ikigisho cyabaye kiza rero birashobora kutabashe kubona umwanya wo gukiga mu buryo buhagije ariko uyu mwanya nagiraga nze tugira ngo dufatanye kugira ngo turebe muri makeya ikingenzi cyaranze kino cyigisho nuko biri rero ku uyu mwanya mbere yuko dutangira icyigisho tubanze dusenga Imana Mana nziza Mana ikomeye turagushimye cyane kuri Imana dukunda tugushimye yuko duhaye uyu mwanya wo kwiga ijambo ryawe Mwuka wera z'abane natwe atubashishe kurushaho kumva ibyo dushakaho muri ubuzima bwacu atubashe kurushaho kumva neza ibyo twifuriza ibyo dusabye mu izina ryawe Yesu amen nkuko nabibabwiye rero uyu mwanya tugiye kureba incamake ya kino cyigisho kwigisha abigishwa umugabane wa mbere nkuko iki gihembwe cyose nabibabwiye cyangwa se nkuko biri abakabashe kumeza kwigana turimo twirebera hamwe ibyo ubutumwa bwiza bwanditswe na Mariko buraho ubutumwa bwanditswe na Mariko nkuko twakomeje kubibona tugerageza kugira ibyo twumva cyane bigendanye n'umurimo wa Yesu igera hano ku isi. Agakanya rero reka nsabe kugira ngo tujyane ku iki kintu kijyanye no kwigisha abigishwa ku mugabane wa mbere. Noneho tunatangirire ku isomo tugomba kuzirikana cyangwa se twagomba kuzirikana muri kino cy'umweru riboneka muri Mariko igice cya 8 umurongo wa 34. Hari amagambo avuga ngo ahamagara abantu n'abigishwa be arabwira ati umuntu ashaka kunkurikira niyange yikorera umusaraba we ankurikire Mariko 8:34 umuntu nashaka kunkurikira niyange yikorera umusaraba we ankurikire ngirango rero hano hari uko duhita twumva rino somo niba ari ukwigisha bigishwa ahangaha rero Yesu yarabahaye isomo rwose umuntu nashaka gukurikira Yesu agomba kwiyanga kandi akikorera umusaraba we akamukurikira kuzuka mu bapfuye bizaba bite muri Mariko 9:10 abigishwa bashoboye kubyumva bahereye ku mukobwa wa Yayiro wari wapfuye ariko Yesu yari Mesiya ntabwo yarazanywe no gupfa ahubwo kwima ingoma batekereje ko aya magambo ya Yesu agomba kuba afite ubusobanuro bw'iby'umwuka nkuko biri ku kuvuka ubwa kabiri ngirango ahangaha kubijyanye na Yesu kubijyanye no kuzuka kw'abapfuye uko byari kumera abigishwa byo bari babashe kubona kuko nko twayibonye mu kinkuru cyashize hari uko Yesu yazuye wa mukobwa wa Yayiro ngirango rero kuko yari yarapfuye koko abantu bahise batangira kwizera yuko bishoboka ko umuntu nubwo yapfa ashobora kuba yazuka nyamara ntabwo biyumvishaga yuko Yesu nawe ashobora gupfa ahubwo mu byubuke neza ko mu bitekerezo byabo bakukije n'ibitangaza yakoraga bumvaga ko Yesu yaje aje kwima ingoma akabakura ku ngoma y'Abaroma agashyiraho ingoma ye maze bakumva banezerwa niyo mpamvu rero muri kino cyigisho amagambo Yesu avuga arimo ubusobanuro bw'iby'umwuka ndetse bijyanye no kuvuka ubwa kabiri abigishwa babifitiye imyumvire yabashinze mu imizi y'uburyo Kristo yagombaga gukora umurimo we ibyo byatumye Yesu agorwa no kubasobanurira ko atari ko bimeze ko umurimo we uhabanye n'ibyo ko ataje gushyiraho ubwami bwo ku isi ko inzira y'ubwiza yajyaga kunyura ku musaraba ahangaha niho hari ikibazo kandi buri wese mwabitekerezaho cyangwa buri wese nawe yagira uko abyumva ku rwego rw'imyumvire y'abigishwa ntabwo bari ku rwego rwo kumva ko Yesu yaje ashobora ko ucungura umuntu binyuze ku musaraba hagomba ko azaza kima nkuko ubwami bw'isi bwima mu nyigisho rero tuziga mu giciro bibiri harimo amabwiriza y'ibanze ndetse no kumenya byuzuye
akaza noneho n'inyigisho zerekeye ubwami bw'ahazaza n'iki gihe ndetse n'umukuru mu bwami n'uburyo bwo kwinjira mu bwami, ngira ngo nibyo twibanzeho cyane muri kino cyigisho. Kubijyanye rero n'inyigisho mu byiciro bibiri, turabanza turebe amabwiriza y'ibanze. Muri Mariko 8:24 irararama iramusubiza iti, ndareba abantu ariko barasa n'ibiti bigenda. Ndareba abantu ariko barasa n'ibiti bigenda. Ni amagambo aboneka muri Mariko 8:24. Gukira indwara kwanditswe muri Mariko 8:22-24 ni igitangaza kinyuranye n'ibindi byakozwe na Yesu. Mu cyiciro cya mbere umuntu yashoboraga kubona ibikezikezi. Mu cyiciro cya kabiri noneho arareba neza. Igitangaza ni nk'umugani w'uburyo Yesu yaragiye kwigisha abigishwa be, abategurira gusobanukirwa neza uko bishoboka kose ukuri k'umurimo we wo gukiza. Mu cyiciro cya mbere abigishwa bari bageze ku mwanzuro w'uko Yesu ari Kristo. Ngira ngangaha bari bamaze rwose kubona ko ari Kristo bitewe n'uko bamubonaga ndetse n'ibitangaza yari amaze gutukora. Kugira ngo Yesu ashimangire uko kuri mu bwenge bwabo, yakoze ku buryo babyitangariza binyuze mu kubabaza no kubabaza ikibazo kiziguye n'ikibazo kitaziguye, nk'uko biboneka muri Mariko 8:27-29. Ariko bagombaga guceceka ku bijyanye n'aya magambo kuko bari batarayasobanukirwa neza. Ubwo tubibona muri Mariko igice cya 8:30, ku murongo wa 30 haravuga ngo arabihanangiriza ngo batagira uwo babibwira. Aha ni cya gihe yari amaze kubabaza ikibazo gikomeye, aho ati ko mumbona mubona ndindi. Aha rero hari icyo yashakaga kubereka, icyo yashaka kubigisha, hari icyo yashakaga kubaha gikomeye cyane cyatumaga hari uko ababwira ati noneho rero hari ibyo mutarasobanukirwa, hari ibyo kumenya byuzuye. Ahera ko abigisha uburyo umwana w'umuntu akwiriye kuzababazwa uburyo bwinshi, akangwa n'abakuru n'abatambyi bakuru n'abanditsi, akicwa, hashira iminsi itatu akazuka. Ku murongo wa 31 igice cya 8. Aha rero noneho tuvuye mu bikezikezi, hari amabwiriza y'ibanze atanzwe, tuvuye mu kureba umuntu ibikezikezi, noneho Yesu agiye kubahishurira noneho ukuri kw'icyamuzanye. Mu cyiciro cya kabiri cy'inyigisho ya Yesu, amagambo ye yarasobanutse neza, kwangwa, urupfu no kuzuka. Ariko hari ikintu cyatombotse mu mutwe wa Petero. Biragatsindwa mwami, ibyo ntibizakubaho na hato. Nkuko tubona muri Mariko igice cya 8:32 ndetse na Matayo igice cya 16:24. Aha rero urumva cyari ikibazo gikomeye cyane. Petero atabizi yakoresheje amayeri Satani yakoresheje mu butayu. Matayo igice cya 4:8-9 ndetse na Mariko 8:33. Urumva Yesu yagaragaje ukuri kw'icyamuzanye ariko aritambika. Aravuga ati no yawe mwami, ibyo biragatsindwa. Ibyo ntibizakubaho na hato. Aya mayeri cyangwa se iki ngiki Yesu yarakoresheje, nako icyo Petero yarakoresheje, ni Satani wari ugarutse nk'uko yabigenje igihe yazaga kugerageza Yesu mu butayu. Inzira yoroshye rero yari kujyana Yesu mu bwami bwo ku isi, inzira igoye yajyaga kumugeza ku gakiza kacu, ngira ngo aho birumvikana neza. Kandi si byo gusa, abamuyobotse bagombaga kuba biteguye gutera ikirenge muke, kwikorera umusaraba no kuberaho cyangwa gupfira impano ihebuje y'agakiza no gufasha abandi kukakira, nkuko biboneka muri Mariko 8:34-38. Hari inyigisho zerekeye ubwami bw'ahazaza n'iki gihe, maze Eliya na Mose barabonekera bavugana na Yesu. Tubibona muri Mariko igice cya 9:4 niho dusanga ayo magambo. Petero, Yakobo na Yohana ntibari bazi neza ko ku musozi barimo barabukwa ubwami bw'ubwiza, ibyacureragaho gato kugaruka kwa Yesu. Icyo bari badusobanukiwe neza ni uko bashakaga kwigumira aho ngaho, nkuko biboneka muri Mariko igice cya 9:5-6. Ariko muri ako kanya ntibumvise ubusobanuro nyabwo bw'amagambo Mose na Eliya bavuganye na Yesu.
muri Luka igice cya 9 umurongo wa 33. Luka igice cya 9 umurongo wa 30 kugera ku 31. Igice cya 9 31 aramagama avuga ngo bavayo banyuri Galilaya, ariko ntiyashakaga ko hagira ubimenya, kuko yigishaga bigishwa be yuko umwana w'umuntu azagambanirwa agafatwa n'abantu bakamwica, ariko hashira iminsi 3 bamwishe akazuka. Aha rero bihita byumvikana yuko hano harimo ikibazo cyane, ntabwo bigeze basobanukirwa neza n'amagambo Mose na Eliya bavuganye na Yesu. Kugira ngo abapfiriye muri Kristo bahagarariwe na Mose n'abakiranutse bo mu gisekuru giheruka bazasangwa ari bazima bahagarariwe na Eliya, bazashobore kwinjira mu bwiza, Yesu yagombaga gupfira i Yerusalemu. Ajya hariya nicyo cyari kimujyanye. Nuko yashaka kugaragaza yuko Mose uhagarariye abapfuye na Eliya uhagarariye abantu bazabakiri bazima, kugira ngo abo bantu babashe kwinjira mu bwami bw'Imana, nuko Yesu yagombaga kunyura inzira yo kumusaraba. Nicyo Yesu yashaka kubigisha. Yagombaga gupfira i Yerusalemu. Bamanuka kuri uwo musozi, imiterere y'icyo gihe y'ubwami yagaragaye. Kubura kwizera byabangamiye imiterere y'uwo bwami. Intumwa zabuze kwizera, maze umubyeyi wari wihebye atakaza ibyiringiro. Mariko 9:14-22, uhasomye urabyumva. Kubwo kwizera byose birashoboka, ariko niba ubuze kwizera takamba nk'uriya mubyeyi uti ndizeye nkiza kutizera. Muri Mariko 9:14-22, reka tuhasome 14:22, kishe ya 9 bageze aho abigishwa be bari babona iteraniro ry'abantu ribakikije n'abanditsi bajya impaka nabo. Uwo mwanya abantu bamubonye baratangara cyane, barirukanka baramusanganira baramuramutsa. Arabaza ati mwabagishaga impaka z'iki? Murongo wa 17, umwe muri bo aramusubiza ati mwigisha, nkuzaniye umwana wanjye utewe na dayimoni utavuga. Aho amusanze hose iyo amufashe amutura hasi akamubirisha ifuro akamuhekenyesha amenyo akamugagaza. Mbwira abigishwa bawe ngo bamwirukane, ntibabishobora. Arabasubiza ati yemwe bantu b'iki gihe batizera, nzagezayo kubana namwe, nzabihanganira kugeza ryari? Nimumunzanire. Baramuzanira. Dayimoni abonye Yesu atigisa uwo mwana cyane aragwa arigaragura abirifuro. Yesu abaza se ati yafashwe ryari? Aramusubiza ati yafashwe cy'uwo mwana. Kenshi cyane amuta mu muriro cyangwa se mu mazi ngo amwice, ariko niba ubishobora tugirira imbabazi udutabare. Yesu aramubwira atuvuze ngo niba mbishobora byose bishobokera uwizeye. Aramusubiza ati yemwe bantu b'iki gihe batizera, nzagezayo kubana namwe, nzabihanganira kugeza ryari? Nimumunzanire. Baramuzanira. Dayimoni abonye Yesu atigisa uwo mwana cyane aragwa arigaragura abirifuro. Yesu abaza se ati yafashwe ryari? Aramusubiza ati yafashwe cy'uwo mwana. Kenshi cyane amuta mu muriro cyangwa se mu mazi ngo amwice, ariko niba ubishobora tugirira imbabazi udutabare. Yesu aramubwira atuvuze ngo niba mbishobora byose bishobokera uwizeye. Uwo mwanya se w'uwo mwana avuga cyane ati ndizeye ngiza kutizera. Aha rero murumva neza yuko kubwo kwizera byose birashoboka, ariko niba ubuze kwizera takamba nk'uriya mubyeyi. Uriya mubyeyi ntabwo yari afite kwizera, kuko yari afite agahinda k'umwana we k'igihe yari amaze arwaye ahura n'ibibazo bikomeye cyane. Ndizeye ngiza kutizera. Umukuru mu bwami. Ingingo ijyanye n'umukuru mu bwami turagira ngo tubirebeho neza, kugira ngo ni ingingo twabashije kwigaho kandi iduha neza uko tugomba kwitwara. Mu ngingo twize ivuga ngo umukuru ni nde? Umukuru ni nde? Aricara ahamagara abo 12 arababwira ati umuntu ushaka kuba uw'imbere n'ab'inyuma ya bose ndetse abe n'umugaragu wa bose. Ayo magambo aboneka muri Mariko 9:35. Yesu atangira urugendo rwo kumanuka ava i Yerusalemu agana i Kayisariya ahagarara i Kaperinawumu. Yifashisha uyu mwanya kugira ngo yigishe kandi ategure abigishwa be. Mariko 9:33. Ariko
aho gusobanukirwa n'ibyo Yesu yashakaga kubigisha bagimaga kubijyanye n'ukwiriye kuzaba mukuru Yesu ni yimika nk'umwami i Yerusalemu nkuko biboneka muri Mariko igice cya 9 murongo 34. Hari inyigisho hari ya mbere cyangwa se yitabwagaho kuko tubona muri Mariko cya 9:35-37 ndetse niho turege 31-41. Hari inyigisho ya mbere igaragara muri aya masomo, hari ya mbere ari n'iya kabiri. Ya mbere iboneka muri Mariko igice cya 9:35-37. Aricara ahamagara 12 arabwira ati umuntu ushaka kuba imbere n'ab'inyuma ya bose ndetse abe n'umugaragu wa bose. Azana umwana muto amuhagarika hagati yabo aramukikira arabwira ati uwemera umwe muri abana bato nk'uyu mu izina ryanjye ninjye aba yemeye kandi unyemera sinjye yemera gusa ahubwo aba yemeye n'uwantu. Ngira ngo ahangaha turabona inyigisho ya mbere iri muri kino gice. Yesu afatiye urugero ku mwana yashyizeho ubukuru mu bwami aba mbere kuba abinyuma, umukuru akaba umugaragu, umuto wicishe bugufi agomba gufatwa nkaho ari Yesu ubwe. Niryo somo rya mbere yagombaga kubigisha. Yesu yicishije bugufi, yakoraga ibintu ku rwego rwe kandi ari Imana. Iri somo rero bagombaga kuryiga bakabanza bakarifata. Ushaka kuba imbere agomba kuba inyuma kandi umukuru akaba umugaragu, umuto wicishije bugufi agomba gufatwa nkaho ari Yesu. Hari inyigisho ya kabiri nayo iboneka muri 38:41. Reka tuhasome naho haravuga ngo nuko Yohana aramubwira ati mwigisha twabonye umuntu wirukana dayimoni mu izina ryawe turamubuza kuko adasanzwe dukurikira. Yesu aramusubiza ati ntimumubuze kuko umuntu ukora ibitangaza mu izina ryanjye atabasha kunsebya bitamuruhije kuko utari umwanzi wacu aba ari mu ruhande rwacu. Umuntu uzaba agacuma kamwe k'amazi kuko muri aba Kristo ndabwira ukuri yuko atazabura ingororano ye. Aha rero murumva neza yuko hari icyo Uwiteka avuga ahangaha. Inyigisho ya kabiri rero, inyigisho ya kabiri umuntu wese afite uruhare rwe agomba gukora kandi nta muntu n'umwe nubwo yaba ari muto ugomba gusigara inyuma mu murimo w'Imana. Aha inyigisho ya mbere, inyigisho ya mbere no kwicisha bugufi, ya kabiri nuko umuntu wese afite uruhare rwe agomba gukora. Aba bantu murumva ko abigishwa bagize impungenge z'umuntu wakizaga dayimoni ariko Yesu aravuga ati oya, uwo muntu niwe atatugwanya ntabwo cyari ikibazo nubwo yaba ari muto agomba gusigara inyuma mu murimo w'Imana. Aha rero haraduha isomo rikomeye cyane uburyo bwo kwinjira mu bwami bw'Imana. Kandi umuntu wese azasabwa n'umuriro nkuko umunyu usaba ibyo kurya. Hari n'amagambo aboneka mu gice cya 9 ku murongo 49. Aha rero uburyo bwo kwinjira mu bwami bw'Imana ngira ngo niho twize isomo cyo twize ku munsi wa gatanu kigaragaza yuko abantu bagomba kumenya ko ubwami bw'Imana bufite agaciro mu mibereho yabo bakagira ibyo bigomba. Bakagira ibyo bigomba. Ihambiri urusyo mu ijosi maze wijugunye mu nyanja uci ikiganza ikirenge cyangwa kwinogonora mu ijisho. Izi zaba ari inzira zidasanzwe zo kwikiza, sibyo? Muri Mariko igice cya 9:42-48. Turamutse dufashe amagambo uko agaragara nk'uko benshi babigenza ku mvugo urunyo rubarya ntirupfe kandi n'umuru ntuzime, twagera ku myanzuro ikurikira. Ayo ni amagambo aboneka muri Mariko igice cya 9:44-48. Twabonye uburyo kujya mu bwami bw'Imana utagomba kubigereranya cyangwa se ugomba kubiha agaciro ndetse ukagira uko wagira ibyo wigomwa. Kwihambira urusyo ugaca ikiganza mu gihe ubona kigiye kuyobya, ugaca ikirenge mu gihe wabona yuko kigiye gukora ibintu bikubuza kujya mu bwami bw'Imana, cyangwa se ukinogora mu ijisho mu gihe nabwo wabona ko iryo jisho riri muri kubuza kujya mu bwami bw'Imana. Abacunguwe bazaho iteka ryose bafite umubiri w'igisenzegeri. Turamutse tugendeye kuri iri somo twa tuvuze ko abacunguwe bazabaho iteka ryose bafite umubiri w'igisenzegeri. Ababi bazababara ubuziraherezo ariko niba uri umubiri wabo uzaba wuzuye.
Isomo dukura mu busesenguzi. Icyaha gikabije kuba kibi ku buryo ugomba guhita ugihunga. Kureka icyaha biragoye kandi bisaba kwiyanga, ariko ingaruka zo kureka icyaha zituruhereza kukireka zikaduhesha amahoro. Mariko 9 umurongo 49 kugira 50 kirango nicyo ano Yesu yashaka kugishanura. Ntabwo ashaka kuvuga ko ukuboko uzaguca uzajya mu ijuru udafite ukuboko, cyangwa se ko ukuguru uzaguca cyangwa uzanogora mu ijisho, ahubwo kubwa agakiza karakomeye cyane ku buryo hari ibyo ugomba kwigo kureka. Biragoye, hari ibyo usabwa kwigo, bisaba kwiyanga, ariko noneho kwiyanga kwa bikazagira ingaruka nziza, noneho ukazabasha kubaho mu mahoro y'iteka. Nicyo Yesu hano yashakaga kuvuga. Buri mukozi wese rero, n'amagambo tugiye gusoma dusorezaho NG White mu butumwa bwatoranijwe mu muzingo wa mbere page 39 yanditse amagambo akomeye. Aravuga ngo buri mukozi wese nyakuri kandi witangira umurimo w'Imana ashaka gutanga no kwitangira abandi. Kristo aravuga ati ukunda ubugingo bwe arabubura, ariko uwanga ubugingo bwe muri iyi si azaburinda ageze ku bugingo buhoraho. Muri Yohana 3:12 ku murongo wa 25. Kubwo gukoresha umuhati wimazeyo kandi watekerejweho mu gufasha aho ubufasha ukenewe, mu Kristo nyakuri yerekana urukundo akunda Imana na bagenzi be. Ashobora gutakariza ubuzima bwe mu murimo. Nyamara igihe Yesu azaba agarutse gushyira hamwe imarigarita ze ngo zijyane iwe, uwo muntu azongera abugarurirwe. Uwiteka ahabwa icyubahiro. Aha ngaha twakwigomwa, hari ibintu abantu bigomwa bitewe n'umurimo wa Kristo. Igihe cy'igihe ubw'ubutunzi ubwo kwiyanga rimwe na rimwe ugasanga habayeho kwitanga birengeje. Ibyo bintu rero ntabwo bivuze yuko nibyo byagiranije nk'aho hari byo ugomba kwitaho cyangwa se kwika kugira ngo ubashe kuba mu ruhande Kristo akwifuza. Uyu mwanya rero turashima Imana yuko iduhaye uyu mwanya mwiza w'ingenzi cyane wo kongera gusubira mu kintu cy'igisho kandi gikomeye nk'abantu babigishwa ba Kristo. Dusabwa rero kuzirikana cyane inshingano dufite nk'uko Yesu yakomeje kwigisha bari abantu, tukamenya yuko igihe cyabo yabigishaga abereka icyamuzanye, ariko natwe uyu munsi turarikwa kugira ngo dusobanukirwe n'icyo icyamuzanye koko. Ni ukuduha agakiza kandi kuzuye. Icya kabiri ni uko dufite amahirwe yo kubona ubugingo buhoraho binyuze mu mbaraga ndetse n'icyo atwifuriza. Reka rero muri kano kanya sabire buri muntu wese wazirikane ubutumwa bwa Yesu kandi turushaho kumwizera. Tugira ibyiringiro ko mu gihe runaka tuzongera kubana nawe ubwo azaba agarutse. Tumwitegure igihe cyacu cyo kugifosha ubusa, ahubwo tugira umwanya ufatika wo kurushaho kuzirikana ibya Yesu Kristo mu mibereho yacu. Nibyo ngusabira nanjye nesare mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Mana nziza kandi Mana ikomeye, turagushimye cyane yuko ubanye natwe. Tugushimiye yuko wongeye kutwereka neza ko mu gihe cyawe wafashije abigishwa kugira aho bavana n'aho bageza. Ugiye ubaha ingero nyinshi kugira ngo babashe guhindukirira. Reka rero no mu gihe cyacu uduhe kwita ku nshingano zacu, uduhe imbaraga zo kurushaho gusobanukirwa ibyo dushakaho kandi turushaho gufashwa nawe muri byose. Reka uyu mwanya tubigusabe kandi tubikwingiye ko ubiduhera mu izina ryawe Yesu. Amen. Mwakoze rero kubana natwe mu ncamake y'icyigisho. Asigaye Uwiteka akomeze kubaha umugisha kandi abaha amahoro, abarinde kugira ngo murusheho kumenya ibyiza abifuriza mu mibereho yanyu. Ibyo mbambariza nanjye niyambariza mu izina rya Yesu.